Kuri guseka se ntabwo ufite ipfunwe n'izina ryawe? Sonia we ni ibisanzwe, abashinyika. Bari guseka, ahubwo ikintu nsetse ni ukuntu nyine muza bivuzemo. Valentine. Oya, wowe. Thierry se? Eh. Ngo nitwa Thierry, murakoze kumpa ikaze. Ikigusekeje ni iki? Nicyo kinsekeje. Arakumva nyine icyo kirimi, murakoze kumpa ikaze. Uko, nibyo biri gutuma aseka. Abarundi muvuga neza, by the way. Kabisa. Mwadukunda. Abakunda. Urakoze kunyicira akanyota. Egora. Bivuge mu Kirundi nk'umuntu uri kumwe n'Umurundi, ndavuga uriya. Mu Kirundi. Urakoze kunyicira akanyota. Oya, urakoze kumvuna inyota. Urakoze kumvuna inyota. Ariko ubundi iryo jambo twakabaye dukoresha. Batamva nkubwire baby wose uno ntibirakunda neza nawe arababwiye ngo nta kibazo, ubwo ntiturabyemera umukobwa. Aranyanze. Ni abakobwa bo kwa Laurentine, Olivier se ari aho ngaho se twabuze na Olivier ntabwo arakura. Hmm? Ashobora kuza. Ntabwo arakura. Uraraza kumubona. Ntabwo arakura, aracyabura nk'imyaka 2. Umutegereje amera amahembe se? Aya ni amahembe. Kandi hari Olivier imisatsi ibiri agira. Olivier. Ese aracyafite wo ku mutwe gusa? Olivier aje. Imisatsi ibiri aragira. Mama. Arambwira ngo yabinoza neza. Ngo Olivier binoza neza. Ngo yabinoza neza. Ngo ibiki? Numvaza ibyo yanoza. Ngaho ibibazo, ibyo bintu babiganiriye he? Udatuma mu kanya muhamagara. Ibyo bintu babiganiriye he? Yabonye umukobwa turi kugenda mu nzira. Ntabwo nayo yaramuhaye Kandi kariya nomero kantu ngo nakanoza yaramwatse neza. nomero ye. Kandi amuhamagaye n'ubundi. Ibibazo byo hari ibintu bigeze kumva kera ariko byaranabaho wa mugabo. Ngo mubyara w'umuntu. Ariko barayaye. Barabyarana se kandi nibyo ushaka kuvuga? Oya, ibyo twebwe ntabwo twabikora iwacu, ayo mahano Ariko ntitujya tuyagira. ntabwo bajya babikora. Ibyo ntabwo mu muco wa Kinyarwanda bihaba. Umusatsi we ugiye kuzavaho, kuzashiraho, ariko bitewe na Sajo. Ngiye kuzimya kamera. Ahubwo ni Olivier ntibamureke. Soni, ujye umvuga nabi atari njye ufite kamera. Wibeshize. Urumva, ujye umvuga nabi atari njye ufite kamera. Watuma ahita bikata. Wahita ubikata. Yahita bizimya. Soni, uransebya kandi ari we wakabaye unamvuga neza. Ako mana. Si ukorata. Kongeye kubaha ikaze mwe mwakanze subscribe kuri Latina TV Show. Amahoro y'Imana bane namwe, ndabasuhuje. Ni Latina wanyu, nicaranye n'abasore n'inkumi. Bamwita Thierry. Nimwivuge sha, murakuze. Nitwa Thierry, murakoze cyane kumpa ikaze. Aye, ni Soni. Kuri guseka se ntabwo ufite ipfunwe n'izina ryawe? Sonia we ni ibisanzwe, abashinyika. Bari guseka, ahubwo ikintu nsetse ni ukuntu nyine muza bivuzemo. Valentine. Oya, wowe. Thierry se? Ngo nitwa Thierry, murakoze kumpa ikaze. Ikigusekeje ni iki? Nicyo kinsekeje. Arakumva nyine icyo kirimi, murakoze kumpa ikaze. Uko, nibyo biri gutuma aseka. Abarundi muvuga neza, by the way. Kabisa. Mwadukunda. Abakunda. Ubona hano rero twiteretse, twaje kubaganiriza, urabizi ko tudahwema kubaganiriza. Mba ndi kumwe n'inshuti zanjye mpoza ku mutima buri munsi. Suhuza aba diaspora, suhuza inshuti zanjye zose, abankurikirana umunsi ku munsi, Imana ijye ibaha umugisha, ndabemera cyane. Musuhuze abakunzi ba Latina TV Show. Okay, uko twavuze ni nkuko nabivuze, nitwa Thierry. Uyu munsi ni umunsi wa mbere nje kwicara kuri no channel Lantine TV Show. Twabararikira ko mwakora subscribe, share and like us na comment. Murakoze. Twebwe turasanganywe n'ubundi. Njye na Sonia murabona badusuye. Dufite Thierry, umushyitsi tuguhaye ikaze. udasanzwe. Murakoze cyane. Wiyumvemo Ko ndi iwacu. ikaze. Yes. Byose kabisa. Kwina ari sawa. Yego. Iyi mihanda murayibona gute? Sha, imihanda ye irakaze. Mugane wa bandi ngo bakunda kubanga imihanda ngiranyerera. Irananyerera pe. Sha, iranyerera. No, ikibuga kiba cyicuritse. Kicuritse. Akundi kuvuga ngo ikibuga cyanyereye cyangwa ngo cicuritse byavuye kuki? Ikibuga cyanyereye. Eh, Ngira ngo ni imvura iba yagize. Oya, ahubwo ni kwa Akanyerera. kundi umuntu aba afite ubukene. Ubukene. Eh, Cyangwa agashakisha bikanga. Agashakisha bikanga. Niyo mpamvu bavuga ngo ikibuga cyanyereye. Noneho waba ugiye wenda nko mu kazi, ugatahira aho ngaho nta kintu ubonye, ukaba uravuze ati: "Ikibuga cyicutse." Cyangwa se ngo imihanda yanyereye. Imihanda irimo ubunyerere. Umuhanda. Njye nari nzi ko ari uko wenda nyine imvura iba yaguye, iyo mihanda ikanyerera, ntabyo mba nzi. Oya, ni ibyo. Njyewe sha, muri iyi minsi, umva, muri iyi minsi ubu noneho hari hamaze iminsi hashyushye, ariko noneho murabona ko ibintu biri kumera neza. Merci. Ibintu ni uburyohe, Aduha akarahuri se. Ni uburyohe kabisa. Ni uburyohe, nta kintu bitwaye. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Cyane kabisa, amen. Njye nari nzi ko icyo kintu Tsira atagikoraho. Ngwiki? Iki gicupa. Agashaka gukora kuri Fanta? Ntabwo ushaka kuyikoraho. Kubera iki? Ubuze se Fanta? Eh, None ni iki? Hmm? Ni iki? Nari nzi ko atafata iryo cupa. Reba umutima ukandya. Umutima uramuriye. Burya muba mukoze ikosa kunjikana kuko abana Urakoze kunyicira akanyota. Yego ra. Bivuge mu Kirundi nk'umuntu uri kumwe n'Umurundi, ndavuga uriya. Mu Kirundi. Urakoze kunyicira akanyota. Oya, urakoze kumvuna inyota. Urakoze kumvuna inyota. Uwabize. Ariko ubu ni ryo jambo twakabaye dukoresha. Ah, reka da. Soni bari kukongorera ibiki? Sinzi ibyo aba ari kumbwira, sinzi uri kumutelefona. Niba ari ibiki ngo washyize mu gikapu? Ninde uri kugutelefona? Ninde ari cyangwa ninde ari kugukorofona? Bizane. Ninde uri kugutelefona? Mubyara wawe. Oh. Kuzanira ibiryo mu gikapu. Nabizana, arabizi ko inzara yanyishe. Yanyiciye ku gasi. Mubyara wa Laurentine na Soniye njya mbakeka. Si mubyara Laurentine ni? Olivier ntabyo uzi? Olivier ni mubyara wanjye, ntabyo uzi? Ntabyo wari uzi? Ni mubyara wanjye. Sha, ntabwo uzi. None se atari mubyara wanjye, namutegeka ngo nzanire ibiryo, cyangwa we atekereze agahita kunzanira? Apfana iki na Soni? Soniya rero bamwe bivuganishwa neza. Sonia ni Ni inshuti ya Laurentine Bivuganishwa cyane. neza. Usanga ari ibindi bintu. Oya se. Kandi Akari ubwo- bigihishe inyuma. Byashoboka. Nawe unyumvira, kandi nawe utangiye kunyekera se kandi. Oya. None Ni ibyo rega baravuga ngo ibyo uketse byose ntabwo aba ari ukuri. Nari ngize ngo Ariko ntabwo biba biri kure y'ukuri. Oya. Ntabwo ari ukuri. Ntabwo ari ukuri, uretse ngo ariko nta nubwo. Yiga umuntu akeka ikintu afite ikintu agendereho yuririra. Hagati na hagati basi dufate uko. Hmm? Biba biri hagati na hagati. Biba biri hagati na hagati. Oya, Aha. ntabwo biri hagati na Soni. hagati. Ni inshuti. Banyakiriye mu Rwanda, nanjye nshobora ariko sijya bakiriye. Ese abagore ko bagutinye? Nyine nibyo ndi kubabaza, ko batari Ndabona gushaka tugezemo hagati kuvuga. tukabura icyo kuvuga. Ahubwo kandi nongeye kuvuga. Imitima yahenye. Ni uwa kera. Njye nari ngira ntangure kubivugisha. Tugize ubwoba. Tuvugiye. Mwabonye umusore, imitima irahena. Cyane umusore ni mwiza wa kintu. Baza twagize ubwoba, ntabwo badufite. Wankunda. Uri ingaragu? Uri ingaragu? Yego. Ko nanjye ndi single se? Kabunosi. Nta n'iyirigera, nta n'umusi. Nta n'iyirigera igira ahantu ikora. Igira ahantu Igira ahantu ikora. Nta n'iyirigera ijya. Oya. Turamwumvise. Soni ngo na Ubu mu Burundi nta muntu wasizeyo? Oya, ntawe. Nawe? Sha, aho ngaho abantu badukurikiye rwose namufasha namubona. Ni na Ubwo nyine wafasha. Fatiraho. Ntihagire n'uwundi muntu yampupfuka basi byibuze. Ubusa nta wundi uri bumurebe ngo amukunde. Ari single. Abantu bari single baze Kwa kwa Latina Laurentine TV ko show. ko nzi abantu b'ababebe ari benshi bamukurikira. Ni benshi cyane. Baramukurikira cyane. Batamva cyane. nkubwire umubebe wose uno ntibirakunda neza, arababwiye ngo nta kibazo, ubwo ntiturabyemera, umukobwa Aranyanze. Ni abakobwa bo kwa Laurentine. Olivier se ari aho ngaho se twabuze na? Olivier ntabwo arakura. Hmm? Ashobora kuza Ntabwo arakura. Uraraza kumubona. Ntabwo arakura, aracyabura nk'imyaka 2. Umutegereje amera amahembe se? Aya ni amahembe. Kandi Hari Olivier imisatsi ibiri agira. Olivier, Ese Olivier, aracyafite wo ku mutwe gusa. Olivier ejo Imisatsi naramubajije, birarangiye. Mama. arambwira ngo yabinoza neza. Ngo Olivier binoza neza. Ngo yabinoza neza. Ngo ibiki? Numbaza ibyo yanoza. Ngaho ibibazo, ibyo bintu babiganiriye he? Udatuma mu kanya muhamagara. Ibyo bintu babiganiriye he? Yabonye umukobwa turi kugenda mu nzira. Ntabwo nayo yaramuhaye Kandi kariya nimero kantu ye, ngo nakanoza yaramwatse neza. nomero ye. Rero Kandi amuhamagaye n'ubundi mwari kuvugana, ari wari umuhamagaye ngo azane ngo umubwire ngo ibintu azana. Niwe wahamagaye ambwira ngo yagupakingiye. Yo se niwe uguhamagaye? Ii. Ariko byutse Olivier yigeze kumbwira ko wa mugana agira nomero yawe. Sororante, hari Karame. ibintu buriya muntu ajya atekereza canke ajya yiyumvira. Burya kiri kuvuga ko ibyo bintu ngo bya single ngo n'abakobwa ni nk'ubu je nk'undiyumvira nk'umuntu yashatse, aba ari umukobwa cyangwa se umuhungu. Ubu ntiyagira nk'igihe akavuga ati: "Ibi bintu iyo nza kubireka." Kaya mikoro yazimye. Turi gukoresha ntacyo ntazi. Ntihagera igihe akiyumvira ati: "Ibi bintu iyo nza kubireka sindabikora." Byagenze ute? Ntabwo numvishe neza. Umuntu washatse. Ushatse. Yego. Ugasanga wenda hari ibintu bavuga ngo ni ugusinzi no mu Rwanda, ariko babivuga ngo ni ukurya ubusore cyangwa kurya ubukumi. Ugasanga nk'umukobwa yashakiye kuri 21, 22 wese, agera nko muri 25 ukabona ko ari nkaho yari ageze kurya ubukumi koko. Ntabwo ntabwo bijya bibaho ngo barogerete avuga ati: "Koko narihuse." None se ashobora kuregereta gute kandi ari uba wagiye? None se ubundi aba yashatse atamushaka? Aba yamusanze atamushaka. Ntabwo byabura nyine, aba yaramushaka, ariko gusa nanone kandi Oya, 90% baba bashakanye, ingo zashakanye, uramutse ubabwiye ngo mwongere mujye gusaba munakwe mutangire bundi bushya. Ego, ku muntu arabyifuza. Ntawabyemera. Arabyifuza. Ntabwo babyemera. Batangire bushya. Eh, Bazashake. Bazongere bashake bundi bushya. Wongere usubire bwana. Oya. Babe bumva Okay. ubasubije nk'ibukumi. Ni nk'uko washyiramo contract ukavuga ngo nimba warashatse imyaka iyi n'iyi, kubera igihe umaranye n'umugore wawe, ugiye kongera Wongere musubiremo amasezerano mufitanye. Cyangwa se usubire ibukumi. Cyangwa se murekane. 90%, ok, 90 ni benshi, wenda 70% ntabwo babyemera. Ntabwo Eh, abenshi ntabwo ntawabyemera. babyemera. Nawe nabyo warashatse nabyo Njye wakwemera. nabyemera, Njye nkagenda narashatse, bakankwa ntabwo nakwemera. bakasaba ibintu. Ntabwo yakwemera gusubirana n'uwo bari bari kumwe. Byaterwa Ntabwo nyine. byakunda. Ntabwo bapfa kubyemera. Sajo barahari. Yagukunze se ntabwo Sajo yabyakunda. barahari, biterwa Barahari. Navuze 70%. Biterwa n'urukundo. 70%. 70%. Ntabwo babyemera. Yego, ntabwo Yego, babyemera hari ingo pe. zabyemera, hari n'abatabyemera, kuko ntabwo ingo zose. Nyine nanjye navuze 70%. Kwica akanyota. Ngo ni ukuvuna inyota. Kwivuna inyota. None se ubu nawe ari kwivuna inyota? Wese ntivuna inyota ukwese. Eh. Baravuga, hariho umugani bakunda kuvuga ngo amazi ari yose ngo azimya umuriro. Muri yaba ngo ari ibiziba ngo Oya. Shira kuba ari amazi. Ntabwo amazi yose ariko azimya umuriro. Andi mazi azimya iki? Amazi atazimya umuriro ni ayahe? Umuriro uwo ari wo. Amazi yazimya umuriro. Ayo ariyo yose. Wafata nuza umuriro wa gaze ukajya kuwuzimisha amazi. Nose ntibatosa ino ni Ariya gaze si umuriro. ntibatosa ikihagera Uriya si umuriro. ikiringiti bagakubitaho bigagira. Uriya si umuriro. Uza kuba umuriro ari uko utwitse nk'ikintu. Iriya ni gaze. Yego. Ndabeshye sagi? Oya, Sonia rero wasanga yitekereje ibindi. Nabyo ni ukuri. Aba ari gusobanuza kugira ngo yumve. Ni Sonia bari gusobanuza kugira ngo yumve. Umuriro wa gaze. Ariko azimya umuriro, azimya umuriro. Amazi yose azimya umuriro. Yewe. Amazi si amazi nyine. Ahubwo ikibazo ni ukuba n'amazi ahari. Ni ku rutare. Amazi yagiye. Amazi yagiye. Yagiye, yarahigeze se, yarahigeze. Kuzanaho ibintu by'intare. Yarahigeze. Ibyo ni ibindi bintu mugiye. Amazi se Wabumvise? Amazi yaba yarahigeze. Aba bantu babiri. Saju na Sonia baraje badutwikire. Sasa ko mutangiye kuzana ibintu byo ku rutare. Ntabwo nagize ngo nyine amazi yarakamye ku rutare. Tesi. Kera hari umugani bajyaga babaza. Ku rutare rwo kwa ndese, rwo kwa Laurentine. Dusa, dusa. Soma. Nakoraga rero turi mu kiganiro. Sakuzana na Sago sago. So, Kuko abandi harumye. Ngo Yesu mugabane harumye, ibyo byagenze bite? Yewe. Ntabwo ndaguhaye. Gisubize sani. Ndaguhaye. Barakigusubije. Ni ubutaka bwabuze amazi. Oya, bwo mu kabande se? Bwabuze amazi. Niko si byo se? Bwo mu kabande. Ni iki? Abandi harumye. Mu kabande ntabwo wapfa kumura tubeshya, ahubwo ni ibindi bashatse bisobanure neza. Sako sako. Yego. Sogokuru agiye uhabuze. Umuneke. Oya, twebwe ntabwo tubizi ko ari umuneke. Ni umuneke. Mu kindi muzika ari iki? Umuvunde. Oh, umuvunde n'umumbati. Umumbati wa wundi baba barinitse bakawushyira mu mazi. Ubwo Sinjya mbibabwira abantu barya ubugari ko barya inoza ibintu byaboze. Shabura bugari banagiye wakina. Sajo, reka nkubwire rero buriya. Abantu barya ubugari bagira ute? Sajo. Barya ibintu byaboze. Ntabwo aba ari ibintu byabuze. Byaraboze. Yewe. Kugira ngo ikintu kibore bigenda gute? Sajo, reka nkubwire process y'ibintu ukuntu ikintu kibora. Habaho ntuzana ni habaho ibintu wumva habaho presence y'amamikorobe cyangwa se y'amagerme. Aya mabi nyine tu niyo atuma ikintu kibora. Noneho aya magerme hakabaho ubwoko bubiri, hakabaho pathogene, aba ari na sinibuka neza. Ariko gusa hakabaho ubu buba favorable ku bushuhe n'ububa favorable ku bukonje, uri kumva? Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu uzabona ikintu kenshi nk'iyo umuntu yapfuye bakamushyira muri morgue atapfa kubura. Ni ukuvuga ngo ntuza za germe zari gutuma abora, ntuzi ubukonje bwazishe. Noneho ari umuvundi, impamvu uzamo ziriya boro, uri kuvuga ngo barababuze. Uba wabuze. Wabuze. Ziriya boro ziraza zikanduruka zigacika, ziriya boro ziriya germe ziraza nizo zihindukamo ziriya boro uvuga. Nyine uba wapfuye. Ntabwo wapfuye. Ni ukuri uba wapfuye, man. Ikintu cya mbere Urashaka kuvuga nabonye ko abantu barya ubugari baba bari ibintu byabo? Wiki. Byapfuye. Icyo ntago Ni ukuri. wanakimbwira. Bwa bugari Abarundi Gusa wenda reka nkubwire. Bwa bugari Abarundi bo bajya bakora, urumva, ntabwo babukora nka koreya. Bafata imyumbati bakayanika itinitse. Ibyo babanje bayishyira mu tuzi dukeya itarasaya kwa kundi, then bakayikoramo ubugari. Ubugari. Ntabwo iba ipfuye. Twebwe rero mu gihe tuwinika ukabanza ugasaya, sibyo? Bakabanza bakanawanika. Bakongera bakawutonora warasaye. Bagahita bawuvundika. Barangiza bakawanika ukamara kuma, bakabona kuwuvungura. Ari wuma. Eh? Uvuga kugira ngo ube waboze. Ube ubugari. Ube ubugari. Ubugari n'aha dukora, ni umwumbati bashyize mu mazi. Ugasaya cyane. Wamara gusaya cyane ukawukuramo, ukawutonora, ukawanika, urumva, warangiza ukawushesha ukavamo ubugari. Ese urumva biba bitarapfuye? Oya, reka. Gusa hariho ntuza ziba zarapfuye, mwana. Ni buriya n'ubugari nta ntungamubiri Nta zibamo. ntungamubiri ziba burimo pe. Reka reka. Nkwereke. Isosi urishije niyo ntungamubiri. Reka nkwereke. Ubwo numvaga ko babuze Buriya ni mu vitamine. ntumbero yo guhaga byonyine. Reka nkwereke, si ureba iriya, urebe kuri hariya ku mumbati hari utuntu turiho bitwa ngo ni uburemba. Uvanyeho kiriya gishishwa, kiriya bintu bimeze nk'ibinyerera, ziriya nizo ntungamubiri ubundi z'umwumbati. Kuko bya bindi bitanyerera. Biriya binyerera. Biriya rero, biriya iboro, iyo urinze kuwinika biravamo. Kiriya twitwa igishishwa. Buriya intungamubiri zisigara muri ariya mazi. Hari ukuntu nanabibonye batonora imyumbati ubundi barangiza bagahita bayisya mu ntuza. Wabona mama Alexandre. Ikiri mibisi. Ubundi bagahita basonga ubugari. Buriya nibwo bugari. Wabona Sonia nta gatege yigirira kubera akunda ubugari, ukibaza. Nkunda ubugari pe. Uzajya uburisha akanyama hasi byibuze. Akanyama kaboga. Basi uzingurira. Tuzazigura. Azi kugura n'umugabo wawe, ariko nawe waribonye. Inyama zahenda ku buryo Reka, reka. wamara icyumweru. Reka nkubaze. Wowe wajya ureka. Niyo wayigura, mana, ariko Akugurira inyama. Wajya baramunesha. Eh? N'irobo y'inyama njyewe nayigura. Tujye tukubwiza ukuri, urumva? Ingorate wazigura none kuhita njye nzi kugura se ndi umugabo wawe? Mbese umuntu wese Njye ndi umugabo wawe, eh? Mbwira, ndazikugura nkande? Nyine umuntu wese ukugurira niko aba ari umugabo wawe? Eh? Niko aba ari umugore wawe? Umuntu waguha amafaranga nk'ubu ngubu yaba ari umugore wawe? Inde se, inde wayama ko nta mukobwa urama amafaranga? Urayatanga. Eh? Urayatanga, none abo uhereza baba ari abagore bawe? Ni ari abagore banjye. Bangahe? Iyi ntabwo se amafaranga atazagira icyo ahagarurizwa? Yewe, ntabwo amafaranga ntazagira aho ngaruriza. None se uzagaruriza he? Eh? Uzagaruriza he? Nyine we mbwira, nkawe nkuhaye amafaranga nagaruriza he? Nk'uyu nguyu yagaruriza he ngo amuhaye amafaranga yiwe? Se Sajo, kuva kera ba sokuru bacu ntibamye bafatanya cyangwa bakundana, bakavuga ati icyo udashoboye ngiye gufasha. Ariko nabafashije, none se nabafashije? None se Thierry. kuva kera tuzame twiteze inyungu. Yego. Nyine nabafashije, Thierry. Wabafashije uyu nguyu. Hoja, inyungu nkazayikura he? Inyungu nta yazayikura. Ariko nzi ko Thierry azakuramo inyungu nk'umuvandimwe wanjye, nk'inshuti yanjye. Ese Sajo, wowe ko nguhamagara, Sajo, nkeneye 10,000 cyangwa 20, ukabiba. Mbiguhera ubuntu, ndakubwira ngo umva, nkumva ngo nkuhaye kuwa kabiri, niyo ataranyishyura ndatega nkajyayo. Niyo yaba ndimo bibiri, ndemera ngategesha bine nkajya. Ari muri ba bandi bavuga ngo ufite 10,000, kemera ngakoresheje 100,000 paka ngushirishije. None Abo ni ba nkaguhiga, ngomba kuguhiga. Umurimo. Ntabwo ari ubugoryi, uba uciye agasuzuguro. Duturanye i Burundi, kumva bamutazira ngo ni bamutazira kibwa. Ko ni n'ikibwa pe, akahazarabira iki kiganiro, ndagowe ikibwa za mama. Uwo mujene hariho ukuntu nyine yarameze nkaho wagira ngo afise trouble. Sinzi niba ari ubwo yigeze gutunga amafaranga nyuma akabura. Noneho umujene aba hari umuntu amufitiye 30,000 yamuhaye azamukorere nyine ahantu mu gishanga. Noneho uwo mujene azaraza kumusubiza, amubwira ati njye ntayo mfite ubu, kandi nta n'umwanya afite wo kuzakora aha hantu. Uwo mujene yahise ajya ashana wamubwira ngo iki ni nkaho yajya kuri RIB. Niho yajya nko kuri RIB, avuga ati byari umuntu ufite 3 miliyoni yanze kuyampa, kugira ngo nyine abayobozi bagire iki imbaraga. Bahita bumva ko ari amafaranga menshi. Noneho ubundi rero hari ukuntu bakubwira ngo imodoka urayinywesha esanse cyangwa se amazutu kugira ngo bagende gukemura ikibazo cyawe. Noneho uwo mujene barahagurutse, abayobozi batse imodoka n'abapolisi bajyamo. Baragiye, si bageze hamwe yabereka, usanga umuntu umusaza yibereye mu matafari, kubumba amatafari. Agiye mu gishanga, bavuga ati ese wa muntu nuyinuriye uriya nubwo ufite miliyoni 3? Umusaza aramutambikanye, uramwishyura amafaranga ye cyangwa? Umusaza arababwira ati njye rwose banyakubahwa, uyu muntu ndemera ko mufitiye amafaranga, ariko Si miliyoni 3. Si miliyoni 3. Ati nangahe? Ati ni 30,000. Yesu we! Ni 30,000. Yego, twatubwiye ko ari miliyoni 3. N'abagabo yambaye bahari, barahari, na twabahamagara, barahamagara baraza, baravuga ati yampaye 30,000. Ati twese duhari icyo gihe yanatuguriyemo n'urwagwa pe, ariko udahari nyine hano bo mu cyaro binywa urwagwa. Yaduhaye n'urwagwa. Yewe gahise shahuwe umuhungu bamubaza ati none se wowe kuki utuzana ku 30,000 tugenda miliyoni 3? Ye nanga agasuzuguro. None Sadu nawe N'agasuzuguro. None kuguha 2000. Agategesha bitanu. 4000. 4. Sadu ntabwo woroshye. Nkajya kumure. Umuhungu ntabwo yoroshye. Noneho kugira ngo unamenye ko mba nararakaye, afungura nicaye ku muryango. Ukamuzindukira. Nicaye rwose, urumva iyo kuri botike, iyo aturanye n'akabotike, mba nanyuze kuri botike nkahita mfata nk'ikimitsenge kinini ku buryo sohoka nicaye ku muryango nyishyura. Ukanyishyura bibiri nkahita nanakuguriramo. Bahise bamubwira ati rero ibi bintu byose, imodoka n'iki n'iki, urishyura 300,000. Yesu we! Yahise yishyura. Yishyuye nyine kubazana, avuga ati duteshe umutwe ku bintu by'30,000, ngo nanze agasuzuguro, ngo nanjye ko nakwemera agasuzuguro, 300,000 ndabibaha. Nayo nasaje rero umunsi umwe Nibyo. N'umusazi. Umusazi nawe agiye gusara. Oya, ahubwo Sonia niwe ugiye gusara, umbwira ngo njye mugurire inyama. Sinkutereta. Nta nyungu wamfata. Nta nyungu, reka nkufasha njyewe se ndifashije. Ariko wa mugani urashakira impuzu ikimasa. Nyine hari ukuntu uba ufite amafaranga yawe yo kurya atari ay'abandi. Atari ay'abandi. Wenda usibye mw'ino minsi ibyuma babiciye n'inzoga ari kuzigabanya, uretse twajyaga dufata amafaranga. Tugiye kumusasa. Kuri botike batakimbona. Ntago umva. Kuri bati. Ntabwo bakimbona. Urumva. Ahubwo mugiye kubyiba abantu mwanywaga inzoga. None se kangoza Amafaranga muyatunga. Amafaranga y'inzoga tugera turayakoze iki? Urabona ko Nyine murajya muyarya. Amafaranga y'inzoga nta kindi aba agomba gukora. Nayo ikintu ako na rufura. Amafaranga y'inzoga bari ayo gukora iki? Iminsi twagiye Tuzajya tuyaryamo inyama. Blackout. Twagiye blackout. Banazigura se. Twagiye blackout. Yari igenda mu rundi na Danger hamwe n'undi muntu umwe. Hari indi sinzi urukundo. Noneho tugiye ba Murundi ngo turanywe iki, uwo muntu wundi niba yaragiye kutugurira. Turavuga ati none se turakomeza tunywa amabyera tugeza saa 8. Hari mu ma saa 2. Ati none se shaka ko liqueur bazamuganye turabigenza gute? Sinzi ukuntu Danger yikubise kuri comptoir arabaza ati "Nta liqueur ihari ihendutse byibuze two?" Ndayihari. Ihari n'30,000 ingana na kega 30,000. Ati yarataje mama yangu. Ndavuga ati yarataje ngo ya ngo nimugume hano nta kibazo ngo turayinywa. 30 murayikura. 30 pe. Yitwa nani namba ari? Ega Sonia, Sonia, reka nkubwire. Icyo gihe twanyweye. Nyine banza mve Sonia, amafaranga izi 60. Nta n'inyama muriye. Nta n'inyama twariye. Kirazi. Amafaranga ntabwo nakemera ko muyatanga tutarema icyo. Banza wumve. Fagitire yabaye 60,000. Banza wumve. Aba twari turi kumwe atari kunywa liqueur. None se muba mushaka kurya mutanyweye? 80. 80. Muba mushaka kurya mutanyweye? Ngaho ibaze ayo mafaranga Kurya yose. nyine tukabanza tukarya. Nyine muba mushaka kurya mutanyweye? Reka, reka, reka. Tukanywa. Urabanza ukanywa ukazarya nyuma. Oya. Oya, oya. Kandi reka nkubwire, Sonia. Ukarya ukazanywa nyuma. Ubwo se igifu Ubuse wanguriye. Amafaranga y'inzoga nta kindi kintu ajya akora. None se yakora iki? Cy'udupeti. Kutayishyura, umva Yacu dupetirari. Urabona. Nyine banza wumve, Sonia. Uriya amafaranga y'inzoga n'umuntu ntaguha amafaranga, uzabeshya umuntu ngo aguhe amafaranga yo kugura amabyeri kuko utazinywa, ubimubeshye ayaguhereza, nujya kwishyura na landlord azayanga. Amafaranga ubundi reka. Amafaranga y'inzoga nta kindi ajya akora. Nakubwiye ati oya, reka, reka. Abasore Sajo. ni abanywi. Sajo. Byumvise. Sajo. Ni si ukuvuga ngo turabanywa, niyo haba akase shyamba nanjye njya sinamara icyo. Sha mwana byibushye kubera kutanywa ibyuma. Itoto ni itoto. Noneho reba Olivier. Olivier. Twaje. Sajo we sinakubwira. Ni ugutangira mukanywa igikoma. Abanyamatayi. Sajo we ari kwirirwa asonza buri kanya, buri kanya kubera rwose. Kubera nta kantu. Yego, Muri make yamenyereye kurya. Yamenyereye kurya. Sajo, reka nkubwire. Kunywa n'igikoma. Eh? Igi. Igikoma. Ubundi ngiye kujyana nteka akuye. Kunywa n'igikoma. Ubuyi. Sajo, reka umva nkubwire rero. Nurangiza nkuzanire ijage. Ndi Jay Tafo se? Igikoma urumva rero. Utapfa kunda icyayi Reka nkubwire. cyangwa akaro. Buriya umuntu akubwiye ati ndakuguriye agafanta, akaguha nk'ibihumbi nka 20, amafaranga akajya kuyakoresha ikindi kintu. Ni ukuri. Ntabwo bikunda. Ariko nibyo. Ayo mafa Umuntu ambwira ati nkuguriye iki? Nicyo ngura. Rero nawe ntuzafate amafaranga. N'umuntu wiyongoza avuga. Warabonye we ntitwari kumwe, twari kumwe na Olivier. Mbaguriye inkoko. Umunsi wamuje Eh? mama ari Akamugani. hanze. Ariko se akamugani waziyongoje ukavuga ati Sonia na Ratine na Thierry na Aho kugira ngo abikugure Na akugura Sadoni. inzoga. na Olivier mbatayemo inkoko. Mushaka nzabatema inkoko. Uzayizitemo. Wenda kuko wenda Thierry yaba arimo na Olivier. Oya, n'uburyo benshi. Hano ni ahantu twanyarukira hafi tukajya kwiga kwa Nyagisora. Yego sha. Turateka. Si hano hirya se? 25 ko numvise. Si 25. Tugiye kurya inkoko iri mu muceri. Sajo urayigura. Wajya giriti. Ni njye urayigura se? Ese ninde ugiye Amafaranga ari kuyigura? bwungukire. Ninde ugiye baranaderivaringa? Ndi gutera umubare ahantu bwungukire. Mwari gutera umubare hano uri Ese bwungukire. ashaka kungukira muri twebwe. Aragura. Ngasanga nta nyungu iri muri aba bantu. Inkoko yatetse intoryi. Urakura nta nyungu zituri. Nazo. Nta nyungu zituri. Nazo, nazo. Yawurute. Nazo. Yawurute. Sonia. Rero yawurute nazo babwiye ibintu bazikoramo, mubwire ikintu bazikoramo. Bagiye kuzica. Sinumvise muri Masaka ngo hariyo ibintu bitagisohoka. Si bagiye se gupima? Kubura cyangwa n'ubu akibindi si ibipuderi. Niba bazabipima. Saje akantu muzagakate mbuze ngo iyi puderi ndakoze. Oya, none se niba bazabipima mani? Ariko yawurute zarabuze. Nazo bazazipima. Zarabuze ratu, nibyo. Ubwo bivuze basanga barikanze Nazo zarabuze. baragera. Ariko rero ndababwira ikintu kimwe Twe mwana. twarazibuze. Buriya u Rwanda rugiye kubaho Ese undi reka mbaze ibintu byose bitujuje ubuziranenge ntibabivanaho. Ariko ako kujuje ubuziranenge uzi ukuntu karyoha. Kuryoha se Ariko uyu mugore ko atayifunguye ngo ubwo- Yananiye kwifunga. Rikari ntiyari iryoshye. ariko none aha uri bakufunguriye. Ni imigozi se y'ibijumba. Wa mugani simbazi. Imijugujugu. Imijugujugu. Imigozi y'ibijumba. Imijugujugu y'intuza. Sore nta ngufu yigirira. Nazo Reka da. nigira pe. Ntazo. Uko se akabona Reka mubwire. ari kuba umuhwere ngo Icyanyereka Soni agiye gukubita umuntu. Ntabwo nyarwanda. Reka nta ngufu yagira. Nta ngufu yagira zo Ubu utagira imbaraga ntabwo agira amahane. Reka reka. Uhagira amahane Bakumenyeze Iyo bakumenye. umuntu ari gutukana niruka. Yego ko. Bisara n'ahantu habaye mu Rwanda ndiruka. Njye banyeretse umukobwa ngo ukina taekwondo. Barambwira ngo uyu nguyu ngo yagukubita, nibaza yankubita gute? Gutabara ntabwo ari kuva. Umukobwa akankubita? Muraba barize karate. Urumva yankubita se? Yakudihada. Duhuriye he se? Ko naba nirukanse kare. Umukobwa yize karate. Wahita Navuga ngo ukizwa n'amaguru. Twaba duhuriye. Laurentine TV show rero tubwira ibindi bintu rero tugiye kuhaba. Tubwira ibindi. Twumve. Ego ku amasaha 105 niyo mukozi. 100. Ariko uyu munsi hiriwe neza mayo. Amasaha 106. Bihute. Amasaha mukoze. Twakoze ikiganiro kinini. Laurentine wazafashije ukanshakira umu girlfriend hano. Cyangwa se nzakomeze. Laurentine se agushaki yashakiye Olivier. Olivier wanjye muri mumwihorere. Olivier arambwiye ko ari abura imyaka 2. Olivier Uramugira mutoya kandi. Kuri pe ndashaje ndashaje kandi. Olivier yanabyibuha. Ubu Olivier mubonye yanabyibuha. Olivier wanjye ni mutoya mujye mumureka. Arabura imyaka 2 akajya yashaka. Ariko se Olivier mukomeza kuvuga abantu batari kumubona akunda abakobwa. Baramuzi baramuzi. Kuri Laurentine TV show. Baramuzi. Baramuzi mubyara wanjye. Yaramupresence. Ariko Yambaye n'udukweto twa Laurentine. Mubyara we. Ariko razabyo hari ibintu nigeze kumva. Kera ariko byaranabaho wa mugabo. Ngo mubyara w'umuntu. Ariko barayaye. Barabyarana se kandi? Nibyo ushaka kuvuga? Oya ibyo twebwe ntabwo twabikora iwacu ayo mahano Ariko tujya tuyagira. ntabwo bajya babikora. Ibyo ntabwo mu muco wa kinyarwanda bihaba. Umusatsi we ugiye kuzavaho, kuzashiraho, ariko bitewe na Sajo. Ngiye kuzimya kamera. Ahubwo ni Olivier nibamureke. Soni, ujye umvuga nabi atari njye ufite kamera. Wibeshize. Urumva ujye umvuga nabi atari njye ufite kamera. Watuma ahita bikata. Wahita ubikata. Yahita bizimya. Soni uransebya kandi ari we wakabaye unamvuga neza. Si ukorata. Uzongera kunsereza Soni. Nzagukubita kino gikamera. Zamurambike hasi. Maze iminsi mubwira ngo ndi gukora siporo urumva. Yesu we ibyo uzagushyire hasi. Saje uzamushyire hasi umukubite. Ibiboko nijye uzabyizanira. Nari ndi kumubwira. Laurentine nta muntu umurimo nawe. Muri guserezanya nyine. Urumva Soni. Maze iminsi nikora siporo kubera ko ari icyana nshaka. Nabeshye ngo mfite mu nda 0. Narakibwiye ngo mfite mu nda ngo 6 pack. Urumva? Abantu ubuze Sajo afite inda nini. Inda nini kandi. Ngo kunanuka. Azajya iwabo. Kugira ngo mbyumve ukuntu byamvunye. Njyewe uzi ukuntu byamvunye. Uzi ukuntu byamvunye. Reka nkubwire. Ibaze ko nyandeba Olivier nkarwara toroma. Sajo reka nkubwire. Uramucura. Aba yamucu. Njyewe ko namucu oya ni Olivier ntabwo abyibushye. Abyibushye mu rubavu rwe. Siye sujya ureba utubwire nk'umuntu ujya ureba ukumva ugize toroma y'ukuntu wari unanutse kera. Ig. Yesu we. Data we nawe. Gakate. Nawe turagakata. Tuvuze umuntu ntabwo tukubwiye. Umuntu yarananutse. Basi ukuntu nari nanutse. Ubwo mushaka mvuga Olivier koko. Iyo Olivier. Arabyibushye Olivier. Olivier njye ni ukuri njya mureba. Ariko wari wicunda kuri kariya kaboko kawe. Olivier njya mubwira ngo. N'amabere yaje. Olivier ajya antera toroma. Sureba agiye ukuntu nari nanutse 2010. Njye ninjiye interinama 2019 2018 2019. Icyo gihe nibwo nari ninjiye interinama ariko nkubwije ukuri. Nagezeho barandoga bya bindi batanga mu biryo. Ingenda asigaye ingana gutya. I Burundi? Imyenda yose ndagenda. Ese i Burundi mu ishuri abana bajyana uburozi? Biriya bintu mani bigira imitongero. Hari umwana atakimuka biriya bintu atabikoze. Hari umuntu atabyara biriya bitabikoze. Ko biteye ubwoba. Ariko reka nkubwire. Mureka kunyitera ubwoba. Abanyarwanda ni ibinebwe. Kuki batabikora hama bakibyarira? Sawa sawa. Sawa sawa, tuzababwira mu kindi kiganiro. Tekinoloji. Ugiye kujya nibanira na Laurence. Laurentine. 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 Kwita amazina TV. y'abakecuru rura. No, Laurence ni uko na Laurence na Laurentine. Aba ni abagabo. Laurent ni umugabo. Laurentine. Aha. Laurentine ni abadamu. Hama Laurence ni Laurence. Laurence. Laurence nabwo ni umugore. Ariko byose biva kuri bimwe. Aha. Reka tubasezere. Turabasezeye, twishimiye kubana na Sone w'umupagani. Komana sacu. Soni azi gusenga. Nzi gusenga shushu. Niyo umurebye uravuga uti uyu muntu azi gusenga. Sonia Niyo mpamvu uzi Imana natangiye cyane. Dushaka azagahindure tumwite umukristo. Wa ni umukristo ariko n'ubundi. Na Siyeri na Loratina. Nanjye nabonye Na umusore mwiza Saju hano. na Olivier inyuma. Ah, ni itsinda. Nabonye umusore mwiza. Baradukizwa n'iki? Shenyeka, shenyeka. Kure nawe urutenuka kwima. Wankunda. Nagukunda gusa si ahubwo. Ariko Sonia ajya nyica mu buzima. Ahaha, ntawamenya. Nawe ubutaha. Oya. Naho utaha. Amarangamutima. Dusezere abashu. Amarangamutima. Derivari ni Gikondo. Mwakoze kutwakira kuri Laurentine TV Show. Namwe murakoze kuba nabaye ikaze mukemera. Asante sana.